Noneho rero bavuze ko bwa bundi mu gitondo dutandukana, bavuzemo ikintu cyantangaje cyane. Baranditse ngo igihe abagize umuryango bagiye gutandukana mu gitondo, bagiye amasengesho umugore asabira umugabo we, niko handitse, amuzanira imigisha yo mu isi n'iyo mu ijuru. Ayo magambo yaranesheje cyane. Burya abagize umuryango mbere yuko batandukana bakwiriye gupfukama bagasenga, bagatandukanira kuri uko gusenga Imana. Icya kabiri bavuze nacyo cyanejeje cyane, ariyo mpamvu mwabonye ariyo nsanganyamatsiko nahaye amateraniro yacu: "Ufite umutima unezerewe ahora hehe? Mu birori." Bavuzemo ikindi kintu kinezeza umutwari yavuye muhira ku bakibafite nk'imiryango yabo. Hanze, inseko nziza umugore asekera umugabo we amuzanira umunsi mwiza. Ndabona mutabyumvise. Iyo nseko y'umunsi wose, iseko abana batandukaniyeho n'ababyeyi batandukana, ituma abo babana bahorana umunsi mwiza. Muragahora mu birori. Murabyanze? Muragahora mu birori. Imana ibaha umunezero. Icya nyuma banditse, baravuze ngo gusomana kw'abashakanye gukomeza ubucuti hagati yabo. Kamabwira icyo Satani yakoze. Icyo mvuze, reba ukuntu mundebye mwese, nahise mbabona ko muri kundebana ubwoba, kandi njye murabibona ko ndi kubivuga mbihagazeho. Gusomana kw'abashakanye gukomeza.